ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ngiye kuzamuka iyi nivora imbaraga zanjye ziri mu nkoni zigiye kuzamura mu rutaro ruzamuke aha imbaraga ziri hano zigiye kurukora iki zigiye kuruzamura aho ndi bugarukire si impaze wabyumvise ugiye kuzamuka Sarungu wageragezaga kutwereka ibitangaza bye byo kuzamuka ku gataro uwitwa ajya umuhu ububasha yatubujije gufata amashusho nubwo nawe batamuhiriye yahise ahanuka aha twifashishije ishusho yafashwe no gukoresha agatelefone umwe mu baraha